mwese karangije kwifuriza ibihe byiza aho mwiherereye hose mu bice bitandukanye. Ni inkuru itangaje, ni inkuru y'amayobera cyane, ni imibiri igera kuri 12 hataramenyekana, hataramenyekanye inkomoko yayo. Yasanzwe mu rubiko rw'abahahoze hakorera ibiro by'umurenge wa Kanzenze ni mu karere ka Rubavu. Ku itariki 19 Gicurasi ni bwo iyi mibiri yasanzwe impamvu za stroke ibikomo ibikoresho bishaje by'uriya murenge. Kuri ubu hasigaye hakorera ibiro by'akagari ka Nyabikongi. Byagenze bite? Ese imibiri yaje kuboneka gute? Ese imibiri ni iy'abandi? Byose ngiye kubisobanura muri iyi nkuru ndagutse kuri hano ku Nzuzi TV. Reka maze gusoza rero mwifurize ibihe byiza, waba uri mu Rwanda cyangwa se hakurya y'imbibi z'u Rwanda, ngo ikaze mu biganiro byacu. Ndakubitsa ko kubana natwe byoroshye mu gihe wakunze amakuru yacu. Ukanda ahanditse subscribe kugira ngo ubashe kuzajya ubana natwe umunsi ku munsi. Twibanda ku buzima, ikoranabuhanga, ubushakashatsi, imyidagaduro, umutekano, politiki ndetse n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. Wayikaze nk'uko nari nagiye mbivuga, ni ibiro bigera kuri 12 hakaba hataramenyekana inkomoko yayo. Gusa yasanzwe mu bubiko bwahoze hakorera ibiro by'umurenge wa Kanzenze mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba. Ku itariki 19 Gicurasi nibwo iyi mibiri yasanzwe mu hahoze ari stoke ibikomo ibikoresho bizashaje y'uriya murenge. N'ubundi kuri ubu hasigaye hakorera ibiro by'akagari ka Nyabikongi. Yabonywe n'umukozi ushinzwe amasuku wari ugiye muri iriya stoke n'ubundi mbere y'uko atanga amakuru. Bigakekwa ko n'ubundi imaze imyaka itanu yose ihuriye mu bubiko. Ikinyamakuru cyitwa Bwiza dukesha iyi nkuru ubwo bageragezaga gusobanuza Nkurunziza Faustin uyobora umurenge wa Kanzenze ku by'iriya mibiri yirenze kugira icyo ayivugaho. Asaba umunyamakuru wa Bwiza kuzamusanga Rubavu hanyuma akaba ari guhamagara. Yandikiye umunyamakuru wa Bwiza ati uzaze ejo mu gitondo tuvugane, ubu ngubu ndi mu nama. Perezida w'umuryango wa Hibuka mu karere ka Rubavu Mbarushimana Gerald yemeje ko iriya mibiri yabonetse. Avuga ko kandi inzego zitandukanye zirimo gukora iperereza kugira ngo babashe kuhamenyekana aho yaturutse cyangwa se inkomoko yayo. Yagize ati ikibazo turakizi, ariko ntabwo turabona amakuru ya nyayo yuzuye. Turacyashakisha n'ubundi cyangwa se haracyashakishwa amakuru. Inzego z'iperereza yaba polisi ndetse na ribu ndetse n'izindi nzego zitandukanye zibishinzwe baracyakora iperereza kugira ngo n'ubundi tumenye inkomoko y'iriya mibiri. Mbarushimana yavuze ko iperereza ririmo gukorwa rigamije n'ubundi kumenya niba iriya mibiri isanzwe y'abazize jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 cyangwa se abishwe n'abacengezi bijyanye no kuba akarere ka Rubavu kari mu bibasiwe cyane nabo. Yavuze ko kandi mu bagomba kubazwa harimo abakozi bayoboye bayoboye muri uriya murenge wa Kanzenze kugira ngo n'ubundi hamenyekane uko imibiri yagenze, imibiri yageze muri stoke yaho hahoze ibyo biro. Kuri ubu hasigaye hakoreramo ibiro by'akagari. Perezida wa Hibuka kandi muri Rubavu yavuze ko ntawe uzi igihe iriya mirambo yagereye muri iriya stoke, gusa avuga ko n'ubundi ikigaragara ihamaze igihe kinini. Yunzemo ko nta Hibuka basanze n'ubundi iriya mirambo ari iy'abazize jenoside yakorewe abatutsi. Basaba inzego z'ubutabera gukurikirana uko iriya mirambo yageze muri buriya bubiko, hanyuma ababigizemo uruhare bakabiryozwa muri rusange. Inkuru rero imenyekanye kano kanya, ni inkuru ibabaje cyane mu gihe hari abayobozi bagiye batandukanye, harimo abakorera abayobozi b'umurenge bakoraga muri biriya biro cyangwa se muri iyo nyubako bakaza kwimukiramo ibiro by'akagari, ariko kugeza ubu ngubu bakaba batarigeze wenda bavuga ko harimo iriya mibiri ikaba yaje kuba iboroma umwe mu bakozi bakora isuku. Dore yuko imibiri yose uko igera kuri 12 yari iri mu bubiko bwa sitoke yabikwagamo ibikoresho bishaje n'ubundi mu gihe w'umurenge wakoreragamo cyangwa se mu gihe ibiro by'umurenge byakoreraga muri iyo nyubako muri rusange. Umuyobozi wa Hibuka avuze ko hari gukorwa iperereza rikozwe n'inzego z'umutekano harimo polisi ndetse na ribu kugira ngo abashe kuba hamenyekana inkomoko y'iyo mibiri
baza kubazwa ni bamwe mu bayobora uwo murenge kugira ngo n'ubundi basobanure uburyo iyo mibiri igera kuri 12 yose yageze muri iyo stoke ndetse n'ubundi baje kuba bamenya ba nyirayo dore yuko bemeza neza yuko imaze igihe kinini cyane. Nkomeje kwifuza komeza kugira ibihe byiza rero aho muhe.